Ni mu masaha ya saa munani z'amanywa mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Frank Uwuzinema, umuhinzi wabigize umwuga, aragenzura uko imboga ahinga zifashe. Ni imboga zitoshye, ibintu bitangaje ugereranyije n'izuba ririho. Mu mirima ye usangamo poivron z'umutuku, iz'umuhondo n'iza orange, English cucumber, kale, amashu y'i Buruseli cyangwa se chou de Bruxelles, nyirakanyanya cyangwa tomate cerise n'izindi mboga zidakunze guhingwa hano mu Rwanda. Frank Uwuzinema avuga ko gukunda ubuhinzi bw'imboga abikomora ku mubyeyi we. Kuva kera yabyigishijwe n'abazungu b'abakoloni, hanyuma arambwira ati, Frank, wa mwana we, ibi bintu bizasigarana nde ko urabona ndi kugenda ncika intege, waze nkabikwigisha. N'isoko ry'akazi ry'umurimo hano ryari rikomeye, mbona gusaba akazi, maze gusaba akazi inshuro ebyiri nkabura, ndavuga nyamara umusaza ibyo yambwiye nagenda nkabyubahiriza. Mu gihe nyuma aranyereka uko ubuhinzi bukorwa bw'imboga n'imbuto, kuko nibyo yibanzeho. Frank Uwuzinema kuva yatangiye umwuga w'ubuhinzi muri 2013 avuga ko yahoranaga inyota yo guhinga muri greenhouse kuko zifasha guhinga umwaka wose umuntu atagendeye ku kirere. Muri 2013 nibwo yashoboye kugura greenhouse ya mbere kuri miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda abifashijwemo n'umubyeyi we. Nyuma yaho agura indi kuri miliyoni esheshatu yakuye mu buhinzi yakoraga, agacuruza ibyo yijije hanyuma akizigamira. Nubwo akomeza no guhinga mu mirima isanzwe, yibanda cyane ku buhinzi akorera muri za greenhouse afite hirya no hino, kuko n'uburyo afitemo bwo kuvomerera bumuha umusaruro uhagije kandi igihe cyose. Si uguhinga muri greenhouse gusa bimuha umusaruro utubutse, kuko afite n'uburyo bwihariye bwo gutunganya itaka ahingisha cyane cyane muri zo greenhouse. Dutobora hano tugashyiraho agatibe kameze nk'agahombo dusukiraho amazi, no kugira ngo ino ngunguru yuzure. Yuzura amazi. Noneho iyo yuzuye amazi dutangira gucana mo hasi inkwi, umwuka ukaca muri ziriya tibe ziri hariya. Ziratibe hacamo umwuka ushyushye. Noneho umwuka ushyushye haratuba twavanze itaka risanzwe n'ifumbire n'umucanga uri mu tubuye, tukabivanga ingorofani 15 z'itaka n'ifumbire bivanze. Itaka aba ari ingorofani 8, aba ari ingorofani 8, ifumbire ari ingorofani esheshatu n'ingorofani yinoza y'umucanga. So hanyuma tukabishyira mu ihema hariya, tukabizingiramo, hanyuma tukabicana guhera saa 12 za mu gitondo kugera saa 3 za nimugoroba. Icyo gihe itaka ryavuyemo amabakteri yose, noneho bwacya ku munsi ukurikiyeho tukaryarura tukarishyira ahabugenewe hakoze neza hatwikiriye, ku buryo ritaza guhurira hanze n'irindi kugira ngo rigaruremo ya mabakteri ari mu butaka. Hanyuma umuntu yakwibaza kuva mwatangira gukoresha iyo tekinike mugereranyije na mbere mutaratangira kuyikoresha, mubona umusaruro ni iki cyahindutsemo? Ni ukuvuga ngo urugero nko kuri zira kokombure ndende twita English cucumber zerera amezi 2.5. Iyo twatangiraga kuzisarura kuri 2.5 twazisaruraga nk'icyumweru kimwe, ariko itandukanyirizo iyo twakoresheje itaka twatetse rikavamo amamikorobe, kokombure iba yeze uhereye ku kwezi kumwe iba yeze. Icyo ni cyo cya mbere mu gihe twategerezaga amezi 2.5. Noneho buriya zira kokombure uzisarura amezi 4, urumva tugomba kuzisarura amezi 4 zikera zifite iriya karite. Noneho iyo zigeze ku mezi 4 nibwo utekereza gutera izindi. Kugira ngo akore kinyamwuga n'ubuhinzi bwe ubugire umurongo, Frank Uwuzinema yashinze kampani yise Garden of Eden Produce, aho afite abakozi bagera kuri 30 bakora mu buhinzi no mu bucuruzi. Ubuhinzi bwe abukorera mu mujyi wa Kigali,
mu karere ka Rubavu, mu karere ka Gicumbi no mu Karurindo. Yarenze ku guhinga agacuruza ku bakiriya bake, ahubwo atangiza n'iguriro ahanini biturutse kuba yagurishagaho imboga. Bamusabye ko yagira ahantu acururiza imboga ahahoraho bajya bamusanga. Aba ngo ni nabo bagiye batuma yongera ubwoko bw'imboga ahinga. Bakatubaza ati izi mboga kuki mutazirenga, tugahita dukuraho ide yo kuba twashaka uwo murama tukazihinga. Kuba zitari zimenyereye umuhinzi ubwo mu Rwanda ntabwo byaba byarakugoye? Urumva byaratugoye cyane, byarangoye kuko narazihingaga rimwe na rimwe simenye igihe zereye, nkazisarura zarengeje igihe cyangwa nkazisarura zitarera. Hanyuma rero hari umuzungu nza kumubaza ndamwifashisha akajyaza akandebera nta kiguzi akanyereka ati izi mboga ziba zeze igihe kiniki. Frank Uzinema yemeza ko guhora ushaka kumenya ikintu gishya no kwiyemeza ari byo bifasha umuntu gutera imbere. Agira inama abashaka kugana umwuga w'ubuhinzi cyane cyane urubyiruko guhora biga ibintu bishya byabafasha kongera umusaruro. Hari abavuga ngo igihe cy'imvura cyaje ndaba ndetse imvura ingabanyuke. Ako ni agashya kamera navuze, reka ngire green house, yaba mu zuba yaba mu mvura mpinge, nta zuba rizabyangiza nta mvura izabyangiza. Agashya ka kabiri naba narabonye mu buhinzi, hari icyo nageragezaga nko kwiyifama mu Murora kikanga, ndavuga ariko reka ndebe nimba ari ipavuro ndebe ko itakera igicumbi, nimba ari brokoli ndebe ko itakera Rurindo. Ndareba ndavuga nti okay, nkajya mbona ibyumba igicumbi niho hera brokoli neza, avuga kugira ngo mbone umusaruro uhagije mpereze n'amasoko, reka njye n'igicumbi naho magire umutaka mpingamo izo brokoli. Frank Uzinema afite intego yo kugira iguriro rinini ry'imboga kandi z'ubwoko bwose, akemeza ko uko iterambere rikomeza kwiyongera n'ubumenyi agenda yunguka bizabimufashamo.